Wa wundi urabona nagize gutya, arambwa ngo si njyewe wamukwitishije. Noneho nyine Firate yagezeho ashaka arambwira ngo dore ngo uyu mugabo nyine ngo kigatorotome ngo yigeze kuntera, arankwitisha duhuza ku gihuja gitsina nyine, arangije ahita yigira mu gisirikare. Ubwo nyine ati none avuyeyo, none njyewe nicyo kintu njyewe cyambabaje, aho njyewe nashidutse mbona yaje ku icundi hano iwanjye. Yaje hano ku icundi, dogiteri yaje kuyireba, aramwa ngo ino nka ngo yifite mitubere. Ndamwati ati mitubere ntabwo nari nabona akazi ngo nzayigure. Ubwo rero nk'abavuga ati yenda ngize amahirwe nawe ukaba wananira n'iyo munga ntayihita nyigura, ntabwo ihenda cyane, igura 19 quatre-vingts 68. Mituberi niyo irimo kumbabaza, kandi nyibonye mituberi yahita imererwa neza, kuko ba dogiteri barambwira ati: "Samusundi, ese iyi nka yawe ko na mituberi uyigurira?" None se shushu arikundiye wamwayereho mutagatifu n'uruhura rujyana neza neza. Ye baba we, Shadibu numva bamuvuga, ariko nawe sindamubona, ariko bamwereka pe ku maso ku yandi ndabona Shadibu. Iyi nguyu niwe wa wundi wahoze bava ngo bazamuza nawe ngo tuvugane, ngo turamukanye se, ukwita mbonekerwa. Ibaza guhaye ikibizu. Eh? Ikibizu. Wanjye wahita sinzi ubwo sinawukomba wajya uhoraho mwihorera gusa. Ni gutya. Wahita ukiga kubera kunyunguta. Ubwo sinumva ari ngawe. Reka sina. Yes, aba Big Towners ndabashuje kandi mbifurije kugubwa neza. Ikaze kuri mwe mwese mukomeza gukurikirana ibiganiro bya Big Town TV. Yes, amazina yanjye banyita Emi Nyawe aka Kami. Yes, uyu munsi ndi mu karere ka Huye, ahazwi nko mu Matyazo. Mwagiye muhamenya abantu benshi bagiye batandukanye, abastari benshi bakomoka hano mu majyepfo, abaperezida, perezida wa Repubulika komoka mu majyepfo, minisitiri w'intebe Bernard Makuza abana wayoboye, minisitiri w'intebe, wenda sorry, nawe akomoka mu majyepfo. Ariko hari abandi bantu twagiye tuhamenya, ni cyane cyane ko hari abantu twagiye tumenya ariko abo bantu bakagenda bazima bitewe nuko abantu bagiye babaharara nyuma bakabavaho. Yes, rero uyu munsi ndi ahantu mu giturage murahabona, ndagira ngo nsabe cameraman abere kuri uriya musozi hari hakurya. Yes, rero aha hantu nagiye kureba umugabo witwa Eric aka Samusundi. Yes, rero naje kumureba iwe mu rugo ahantu atuye. Ese noneho ubuzima bumeze bute, ahagaze gute, ese ubundi ko yabuze byagenze gute? Mwagiye mumenya ku dutendo twinshi tugiye dutandukanye. Aha rero ni mu rugo iwe, niho yibera. Uyu ni madamu we, ni Firate mushyashya. Eri, uraho? Reka nkomanga. Ni taribu. Ni taribu. Borodiye yanjye ni uko bimeze nyine. Ubu nari nibereye muri saro ndimo kwiyumviriza, mvuga ati ese ubu najya gushakisha aho nkura icyo kurara gute muri ino si ya duniya? Umva nibereye ku icunde, ni kare, ni taribu, sinduheze. Ewe, yareka mpite ngira gutya. Iyo ni borodire yanjye nyine. Urabona ko iba ifatishijwe n'iminuze ya skwenyende nyine ikurura nyine ihura n'ahangaha. Imiriro yo mu burere basa nyine. Ariko reka nanagutere ceza. Ceti umubiri bose. Rata ceti nawe. Ariko undi ari rove, ndabashuhuje cyane. Ariko reka manze ngukarabye. Iyo ni parasitambondo. Parasitambondo niko ujye kunera. Karaba neza. Ni tavuro pe. Ni tavuro. Neza, reka ngukarabye. Ko numva bimeze nka kororokini. Ko numva imeze nka kororokini. Iriko. Ni bya bintu byica. Oya, iyi bayita Inzitiramubu. Bayita sanitizer. Famiparida. Sanitizer. Fanitariva. Reba hariya. Saniparida. Gafate neza. Uzi ko ari bya bindi bajya bamena ku bita ngo ni akabanda, bamena ku ntuza ku muceri wa pagasitani, cyangwa bakamena kuri nunuza kuri kabo ku muceri, kuri nunuza bya bindi bita ngo mataroni, wagira ngo nibyo, ariko nuko bidatutura, ntago bitutura. Ariko wagira ngo ni nk'akantu k'abakobwa. Ariko uzi ko iyi ni pavuro ahubwo, rata ye baba we, iyi ni pavuro ahubwo jewe pavuro. Oya. Ni pavuro. Bayisiga hese? Eh? Bayisiga. Ubundi hariyo basiga ku munwa. Bakahita akora iyo. Kugira ngo bigende ute? Kugira ngo n'umusore namusoma umukobwa, na umukobwa, umusore nasoma umukobwa, yumve ko iminwa agomba no kuyica, kuko iba iryohereye, iba imeze nka fupa bipi. Niyo mpamvu n'uturi Ariko nabonye ufite firate mushyashya. Bamubonye. Reka tugende hariya. Ibintu byabaye spécial. Ibintu ni service pe. None se wa wundi wamushyize? Wa wundi urabona nagize gutya, arambwa ngo si njyewe wamukwitishije. Arangije ahita haza umugabo. Yari avuye nyine mu gisoda nyine. Baranabyaranye. Noneho ahita ambwira ngo umwana Amikoro ariko. Arecyondeyo ino pavuro nyishyire hehe? Iyo pavuro yigumane nyine. Ino ni pavuro. Ubwo byagenze. Ariko wagira ngo ni cyororo irahumura, ni bya bindi batera ku myenda ahubwo iyi ngiyi. None se firate byaje kugenda? Noneho nyine firate yagezeho ashaka arasha arambwira ngo dore ngo uyu mugabo nyine ngo kigatorotome ngo yigeze kuntera, arankwitisha duhuza ku gihuja gitsina nyine. Arangije ahita yigira mu gisirikare. Ubwo nyine ati none avuyeyo, kumbe yari afite telefone iriya ya Samsung ikoreshwa ukagura mu miriswandi, ukagushyiramo mibyabyayiti. None njyewe nicyo kintu njyewe cyambabaje, aho njyewe nashidutse mbona yaje ku icundi hano iwanjye. Yaje hano ku icundi. Ubwo iyo mibya byahite se byagenze gute? Nyine yaraje yinjira muri salon, amwereka telefone ya imwe ya Samsung, kimwe kingana gutya, kimwe gushyiramo mu miriswandi. Wamara gushyiramo mu miriswandi ukaba wagura mibyabyayiti nyine, ukaba wareba nyine ku mbaraga mbuda. Ku mbaraga mbuda. Noneho njyewe narangiye mubwira ngo ese uyu nguyu muhuriye he, mupfana iki? Ahita atangira ngo uyu nguyu ngo ni mutiti banjye, ngo uyu nguyu twavuye ku bisika bimwe. Ku bisika bimwe rwose, ngo uyu ni Iyegereza mutiti mikoro banjye. nyine. Ari rovi ari Ugomba kundira. kubihuza bimwe. Ngo bavuye ku bisika bimwe nyine, ngo none ngo nta kibazo, ngo nta produit yondi. Ndamubwira ati rero firate wanjye, urajya umwungu usibiranda. Ashaka kwegera umuntu w'ikakarubanda, yegera umuntu wa service. Ndanye ndamubwira ati wowe wa mugabo we, urimo urambeshya. Umugore aho namwirambagirije ni uhazi. None wowe uje hano gukora iki? Ko jyewe se ndashuratura, ko jyewe ntabwo ndi ikirarahundo, ngo njyewe sindi indara, ngo njyewe sindi shudajadi. Tangira nyine kunyereka nyine ko ari umuntu w'umukirisitu mu rugo. Bakajya basenga ngo dutehe dutahe, ngo Imana igiye gukora umurimo, ngo dutehe dutahe, ngo dutehe baba we. Aho kumva njyewe Reka tubanze simbimenye. dushyiraho n'agasirimbo twagiye kakaririmba. Ngo wangiriye neza mana umugirire neza, wangiriye nabi nawe umugirire neza, wangiriye neza mana umugirire neza, wangiriye nabi nawe umugirire neza, kugira ngo ubutumwa bwawe bugende neza, amana. Ubwo rero, urumva ko ungiriye neza, Imana nayo ikugirira neza, Byahatari. ikagukubiramo inshuro 7 kuri ino si y'abantu. Ugahita wigira ngo, kabisa. Ariko wigeze kumbwira ngo umuntu witwa Dekati ngo wigeze ngo kumusaba ngo telefone. Dekati, naramusabye telefone ya Samsung kiriya kingana gutya. Noneho rero ndavuga ati mbabara njyewe ngurire uzampe telefone ya Samsung imwe ingana gutya. Ari no bakurije ngo rike ngo Samsung, ngo Dekati yamwatse telefone. Nari navuga ati njyewe nzajya nigura mu miriswandi, shiremo nigure mu byabyayiti, banjye Ubwo nireba. bitajyahite ni ibiki? Ni ukuguramo nkuko wajya kuri minuza kuri mashinde, ukabwira umujejeti wa wundi uzitanga nyine. Umwagent. Peregitasiyo, umujejeti ni wa wundi uzitanga. None ukamubwira ati njyewe ngiye kwiguriramo indirimbo, cyangwa ukamubwira ati ngiye kwiguriramo kugira ngo ujye nishyiramo mibyabyayiti. Kuko ntabwo mibyabyayiti ntabwo ijya igenda utayiguze. Kare kare kare. Ntabwo bikunda. Ubwo rero njye naratekereje, ndavuga ati Yesu wabambye karuvatira, uyu muntu ntatse telefone azayima. Ubu rero n'ubu ntabwo yari yasubiza ngo ayinyoherereze, ariko ndamusaba iyo munga kandi rwose ankorere rwose ubwo buvugizi, ankorere mbese ubushobozi bwe afite. Azayime nanjye njye nirebaho, nirebeho, kuko ushobora kuba uri hano. Ufite Samsung yawe, ukayitura mu bufarate neza, abantu bahari. Kuri Samsung. Mukaba mwirebana gutya kuri iyo telefone ya Samsung. Ubu noneho Ubu nawe- dore ukuntu tugiye kubigenza. Ubwo ngiye Instagram, urayizi? Kugarama ndabizi. Urazi iyo mpinduke ntabwo ngarama, ndagarama naye baba. Navuze Instagram. None se Sikariyote ho ndabiyobewe? Uragarama. Ariko ingarama iyo numva nanezerewe mu gifu. Ubundi iyo numva mu gifu nta kirimo nubika inda. Inda ikababaza iyi si nayo. Ukaba ugiye kuri Instagram. Ariko ngo n'inka yawe irimo irashaka mituweli. Mituweli rwose, dore dogiteri yaje kuyireba, aramwa ngo ino nka ngo yifite mituweli. Ndamubwira ati mituweli ntabwo nari nabona akazi ngo nzayigure. Ubwo rero nk'abavuga ati yenda ngize amahirwe nawe ukaba wananira n'iyo munga ntayihita nyigura, ntabwo ihenda cyane. Igura 19,68. Mituweli. 6750. Bivuga mu Gifaransa. 19 86. Ni nk'uko mu giswaraswa ugira ngo ko abakizi ko ari abakera. Ni nk'uko bakubwira ngo good morning, habari yusi farini ni feti yu totari ni dufi marinori misi samusundi. Nuko nyine aba mu cyongereza. Ukaba urakivuze. Ubu aka kanya ngiye icyo bita live. Siti live. Ubu ngiye live kuri Instagram. Fata iyi telefone, zana ngufashe aka kantu, irebeho neza. Oya, yihagarike gutya. Urimo urireba? Ndimo ndireba, wagira ngo ahangaha ni ku icundi ryanjye. Ndabona hari ibirere, ndabona hari indabo, imishave, Hari byose. n'indabo. Reka turebe ko nda abantu bari kugenda baza. Ubu aka kanya, Samusundi, uri live. Ndi live. Kuri Instagram. Kuri fita karambo. Oya, vuga Instagram. Sikirito karambo karambi. Instagram. Isike karandi ni Oya, impamvu. Wowe hagarara gutya. Ubu aka kanya uri live. Ndi live. Bwira uwo muntu witwa Olivier ati muri aho. Bonduri tomata feriti muraho. Ni ukuvuga ngo noneho inka yawe iri gushaka ikintu bita mituweli. Inka yanjye rwose mituweli rwose, mituweli niyo irimo kumbabaza. Kandi nyibonye mituweli yahita imererwa neza, kuko ba dogiteri barambwira ati Samusundi, ese iyi nka yawe ko na mituweli uyigurira? Ambwira ati nanjye ndi kwicunde, nabuze n'agasima ngo nkore agaswera betonere ku kibambasi cy'inzu yanjye. Fata mikoro. Noneho, ariko ngo ejo bundi ngo wagiye ngo mu rukiko, byagenze gute? Nahahuriye nabundi nagiyeyo, ahuye n'agahomamunya. Barambajije ngo wowe icyaha tugushinja uracyemera? Icyaha bwoko ki? Hmm? Icyaha bwoko ki? Ntabwo nari nakizi. Reka da. Ntacyo nari njye, dore nagiye ku nagicidutse mbona ubundi nakoraga ahantu mu kazi, banyita ngo umukozi wo mu rugo. Ariko nari nzi nyine guteka. Nkamaze kubyiga neza, nzi no gucomeka kuri cuisinière. Kwivuye Cuisinière. Ushyiramo umuceri n'akawunga. None nkateka. Mabunyo na databunyo akayitaza akayita databunyo no akadamwatesiye baba we. Sinzakwirukana. Nakoze amezi 5. Udahembwa? Nadahembwa. Mabunyo yita ambwira ati rero wowe rindira, amafaranga tuzayaguhereza rimwe. Ubwo yari kuba abaye angahe? Wakoreraga angahe ku munsi? Yari menshi. Yari menshi. Nakoreraga 19,68. 10 byuzuye. None nkoze ukwezi kumwe, ndamubwira ati ndashaka kugira ngo njye kwigurira imyenda, dore nta myenda afite na mishitofa, dore yaracikaguritse ku gitsina. Mbabarira njye kwigurira imyenda. Ngo wowe ngo ihangane, ngo wowe dukubita ahubwo imyaka wumve ko uyihegeje. Ubwo waryaga iki? Akanyama? Reka da. Agafiriti? Akananyama. Nese waryaga iki? Reka ngufashe. Isibye umunsi umwe batetse umunsi umwe, bagahita bambwira ati ngo shaka ukuntu ushaka isahane tuguhe inyama. Bari babaze ihene. Akira rwose. Bari babaze ihene, noneho niho naziriye numva ndazi. Urimo urireba ariko? Ndimo ndireba muri Urabona Samusoni. usute? Ndabona kubera ni umusitari kuri ino si ya duniya kabisa. Reba cyati nande ahubwo nkubite Samusundi ubundi, ariko se yabura kunkorera yenda ubuvugizi, yenda nkakangura nkabona n'ukuntu reba inzu yanjye wagira ngo ni matara, nimba ari matarambani, ni imyenge gusa gusa gusa. Ni imyenge, ariko uriya ni firate wawe. Uriya ni Ariko reka tunamwegere, turabaza ati: "Ariko Firate, mumeze mute?" Nakubwa twibera nk'igikakarubanda ko yageze asanga uriya Reka abantu babwira ati: "Dore Firate." Ariko undi abantu bari muri Amerika, mu Bufarata, ndababwiye ngo I love you. Dore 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 no Firate waje no kwicyunda igiwanya, dore ni hano yashetse atagora amapito chéri banjye. Uwa ni chéri. Ariko undi yo Muri kwicundi. Turi kwicundi. Ubwo iryo cundi noneho na Firate wawe. Dore nguru Firate. Dore uramubona. Ariko ariko utagira ngo ni kopi kofi. Ariko muganiriza. None se chouchou, ariko undi wanywayereho n'ibyo wanywayereho mutagatifu n'uruhura rujyana neza neza, ye baba we. Arimo arateka. Arimo arateka kugira ngo arebe ko andamira. Ubu ngubu dore noneho nunegeka, dore barimo kuvuga ati: "Ese ko Ugutegeka n'uyu. Dore n'uyu. N'uyu niwe Dore ugutegeka. n'uyu nguyu barimo kuvuga ati: "Ese ubu ngubu birashya gihe ki?" Dore ameze nk'umugore uri kubisya, ubu ngubu arumva igifu gisika amazi. Ari kubisya. Wameze na kuvuga ariko yakojeje ibiryo kuryinyo. Kuki? Ariko chéri, ngo abantu bajya bibaza ngo kubera icyo uvuga gutyo, ngo byagenze gute mama wawe? Urabona impamvu mvuga gutya? Mama wanjye akimbyara, nkikiva kubisika, atangiye kujya kubisika, atangiye kubyara, ambyaye noneho ntabwo yafashe ururimi ngo ayikureho, akureho ishondi, ngo akore ngo ibintu byita ngo nimba ari karuvati ifata. Iva. Noneho navuga ati: "Ni Imana." Noneho yakata Ubwo abantu yafata. Wari ukiri kuri bya bintu se? Ego nyine, ataranyoza neza nyine. Ukiri kugisa. Kandi narabibonye, narabyumvise ngo ubundi ngo umwana iyo avutse bamukora mu kanwa, bamara kumukora mu kanwa agatangira akavuda neza. Ubwo rero mba yarimo kubaba yakukishije agatoki rimwe, bwo ahita atereka aho ngaho. None se Firate wawe, kuba ushize tutigeze tumubona, ubundi yabagaye? Irasonere, irakomanje, irakomanje, dore irakomanje do. Abantu barimo baraza nyine, barimo baravuga ati: "Yo Eric, Eric." Barakomanje. Bari bakomanda. Nuko biza kugenda gute ri? Biza kugenda gutyo nyine. Noneho hari ibyo mbasha kuvuga neza. Hari nuko hari n'ibinanira kubera nyine iryo nuza batavanyemo neza neza. Ubwo rero narabyihanganiye, ariko ngewe iyo ngiye kubyara ngira Firata ati: "Mumaremo neza umwana, nuje ko ugeze mu muhogo uvanemo iryo vata rivemo neza." Ajya atobora. Ubu nguyu uriya aje kubara mu Cyongereza, arabizi. Ubu ngubu ati: "Bara," kandi ntabwo aratangira maternelle. Umuga ati: "Bara bara," yahita akubarira. Fabio. None se wenda eri hari ikibazo cy'amatsiko. Ubushize tuza hano twasanze ufite undi Firate n'undi yarigende. Uyu nguyu we byagenze gute ko mbona afite n'umwana mukuru? Uyu nguyu ubundi uyu nguyu natarafungwa nyine, atarafungwa niwe muntu twari twarabyaranye nyine. Tubyaranye nyine, ndafunguwe mpita mpura n'uwo mukobwa nyine, sinabashije kumwitaho nyine ngo mbashe kujya kumubwira uko bimeze. Kubera yuko rero uwo ngo yari acengatengaga, kambwira ati: "Wowe ni wowe hene banjye, ni wewe Furate wanjye," ariko ku mutima amazi akabinyereka. Kuko ari n'umusore ugeze nigiye gushangana ku icundi ashaka kushitofa, nkubita umujyi wa jetiri gato w'amabasi. Arakina nanjye ndashamita nk'ujyoropa, ndamuga ati: "Urajya umwe ngo usibiranda aha ni iwanjye." Aha ni iwawe. Ehe, ejo bundi ati wahuye. Ese uriya muntu uca imanza bamwita ngo iki? Uriya rero, uriya bundi nubwo niho namenyeye ko ari umwavoka uburanisha ugushinja akaba yanakubambisha. Kuko njyewe nagiye kuburana, barambwira ngo bagomba kumpa umwavoka, abavoka babiri. Mama wanjye arangije ati: "Reka mwana wanjye, none se urajya kubura baraguha abavoka babiri, abo bavoka nibo bakuburanira kuri igicucu, ahubwo ariyo mpamvu wifungishije." Papa wawe yahinze voka ibiti byinshi cyane mu rugo. Mwana wanjye, ugomba kuza, ngomba kuza kuri visite nkakuzanira abo bacamanza, ariko ntabwo ari abacamanza, ni abavoka babiri, ukabafata ukajyana. Ukaberekana. Ikindi cya kabiri, bagutumye ingingo z'inganda, bati ni ingingo eshatu zifatika zumvikana zigomba kumburanira. Ubwo izo ngingo zari izihe? Mama wanjye yahise ambwira ngo ubwo nyine ni ingingo z'ibisheke. Ati ingingo ibisheke so yarabiteye. Ndakuzana ingingo esheshatu, ugeme eshatu, izindi ebyiri, eshatu uzijyane mu rukiko. Ye baba we, narangize nyine ngiye kubona mbona mama wanjye arazizanye. Azana n'abavoka n'izo voka. Eric rero wari warabuze ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, niyo mpamvu naje hano kugusura mu rugo. Abanyamakuru bagiye baza kugusura, ntiberekane sometime ahantu utuye n'ukuntu hameze. Kabisa. Aha niho utuye? Aha ngaha niho ntuye, nabwo uko ubona amatuye. Ubu aka gasambu ntuyemo bagiye kuzakanyimuramo kuko nari nakubatsemo meze nk'uki atari akanjye. None nyirako yavuye muri jarire, araza ahita avuga ati aha ni ahanjye. Ubu ngubu hari mu kuwo nguwo muri uwo murima, nyiri uwo murima wo hirya niwe nyiri aha ngaha. Ubu ngubu naho navuga ko mbacunditse nyine. Ndacumbitse, ntabwo ari mu kwanjye ngo mvuge Ariko ngo ugenda ufashe chérie. Zana nguhundirize nkwereka. Kugira ndagutera imyoti yuko abagabo bahugeze. Wowe urahugeze ukagira gutya mu kagombanzwari, ubwo se urumva naza kwinyesha hamwe ngo umugongo urimo urakuye, ubwo se urumva byavamo? Reka, bahugeze bahagaze gutya. Ntabwo wabasha kwinyenseba. Reka reka. Mu kagombanzwari ubwo wagiye gutya gutya gutya, reka reka, aha ngaha wumva iyi mitsi itondoroka, nta kwinyesebera ngo hoya ngo hoya hoya, have have, byatera ukunama cyane, sibyo? Bahungira gutya, sibyo? Ego shushume shushume. Ariko Dore nuko utagira ngo yadakunda kunama gutya, oya, ibi igiye kubundi urabona zakwikije kuzabimenya, sibyo? Noneho rero iyo ubona binaniranye ukora ku maguni. Ku maguni y'amashyiga mu byumba ugakoramo ukongera ugakubita uba muyaga wonyine ushobora no kubihisha. Kuko uba ufite ubushyuhe. Ni sibyo? Wowe kujya reka reka urongera ngaho gira vavu, umuyaga uba ufite ubushyuhe bwinshi cyane. Ko yagiye akunama? Ah, se ubaye nk'umukecuru uyu mugore ubu bakwifata gutya. Bimanya kuboko ibiro gafite. Sibyo? Ibiro byonyine iyo bitsikamira aha. Sibyo? Hahandi noneho ngufata nagufata ugatangira ukavuga mugabo mwiza mbabare, natangira nkavuga ati mutikore mbabara nanje. Ariko ufite ufite umurava. Ka karirimbo kawe. Shyushyu be, amana urasheka nkabona urasa nka Mariya, ni ukuri. Noneho shyushyu be, njye mu buzima bwanjye sinzi ko nakwiyumvisemo, ni ukuri bwo bwa mbere ngiye kuri nuze kuri kamera nambaye senderi, wabibonye? Sibwo bwa mbere ngo sha, ni uko ndumva nezerewe cyane. Reka rero ejo uzabone aba bana b'Imana, ejo hari ikintu badukoreye, ubone tuvuye ahangaha, ubone turazamutse tugiye mu rundi rwego. Wa mugore asigara akorwa ni avuga ati yo none nanjye ngo ninjye mugabo wa mugore yo naje iwawe nani kunanirwa nani naje nyine naco kinire umu yaminga nyine vuga ati sinjye ubasha kukugeraho ngo nguhobera ngo ujye Yesu, ariko Mana ushyira muri budu. Oya, itumuririmbira ka karirimbo. Ubwo ngubwo rero njya ntekereza nubwo urumva kugira ngo njye kugutura nkufane ku icundi iwanyu byarangoye, kuko n'ubundi wari waravuze ati ntabwo bigomba gukunda kuba mvuye muri gihe nkahita nihuta kuba ari wowe nahita shaka umugore vuba vuba tubanje kugusuhuza ngo nkubwiye ngo ari kure ngo ngwino tubane, ariko waje kubimenya nawe se urakara ati ntabwo wagona byakunda da wigira umuntu ashyira ibesi aravuga ati ngomba kugaruka mu rugo rwanjye. Ndabeshya ariko narekeje nyanzaga. Ariko se wenda hereza mikoro umugore wawe tumubaze ikibazo kimwe. Hagarara heri. No, Eric byari byaragenze ute ko wari waramusize? Oya, ntabwo yari kusiga. Ntabwo ari ukusiga, nuko nari nafunzwe nyine nkamusiga ku icumbi ry'iwabo. Ntabwo ari ukusiga. Urumva hari ikintu twari twarapfuye. Oya. Nubwo kumvaga ngo yatekeraga no kugira ngo baze kumushura turaho akabaca asebera. Ngewe nago ndende ya ngewe ndabihanije. Shishaka kwicuruza, oya oya. Ndi muri gereza. Nkavuga ati umutima wanjye ukamukoraho, abanyuru bakambaza ngo nyamara se reka ko mbona uhora wishimye kandi gufunze. Oya, ntago nishimye cyane natari kumwe n'umukunzi wanjye. Umugore nawe kuri visite kaza yambaye neza, njyewe nkeneye umutware wanjye. Ugasanga abantu bose baradutangariye cyane, njyewe nkavuga ati chéri, Imana ijye guha umugisha, nawe Imana ijye guha umugisha, umuruzi afungurwa. Nuko ugasanga rero Mariyete mwana nkunda, Mariyete, mbese umuriki? Fata mikoro. Abakobwa narabanze bafite ngo amatayi meza, ngo abakobwa narabanze bafite ngo iyo seko nziza. Ariyete mwana nkunda, Ariyete, mbese umuriki? Nanjye ngo jya wibuka urukundo njyewe nagukunze, nanjye ujye wibuka ineza njye nakwituye. Ariyete mwana nkunda, Ariyete, mbese umuriki? Kure y'amaso se, kure y'umutima, jewe nyiyumvise nanjye nkuyumvamo. Uravuga ati ni mahwi. Ni mahwi. Ubu nk'ejo bundi ndashaka kuzajya kugira ngo tuzahite duswezwerana, tunyure imbere y'Imana no mu rukito, ibintu bijye ku rubuga, abanyamakuru mudukwerere bya hatari. Ubwo uzagira gute? Manika ukuboko, ubwo uri kurahira. Mvuga Iyegereze ati mikoro, iyegereze. Njyewe ubundi ngarutse nzahita mbanza ndirimbe, ariko ndabanza nje mu nzu y'Imana. Njye ubundi babanze batwakire. Mama kutwakira, ubundi rero bahita bavuga ati njye mpite mvuga ati yewe Eric nkundwa na bakimaze kuba ko maze gukundwa n'abantu benshi kuri Facebook, kuri Mahacapu, kuri Terenefe, ku mbaraga mbuto hose, maze kubona amahireka uburandi bufarata hose, maze kubona yuko maze kubona inshuti nyinshi cyane zigiye kunkorera ndetse n'ubufasha cyane kuri ino si ya duniya. Ati none ubu ngiye guswezwerana n'ifirate wanjye, dore nguyu igikundiro cyanjye, munkwerere cye rwose, nkore ikirori gishyute cyane cyane cyane. Ukoze cyane. iki? Ikirori gishyute cyane. Gishyute! Cyane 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 cyane. Njye na firate. Na firate. Ari kundi. Noneho ugiye kumva iyi ndirimbo, shyira mu matwi, bayita ngo Kamwe. Kamwe. Ni indirimbo yitwa Kamwe. Ambara na hano, sibyo? Ehe, ubwo fata na telefone, ehe. Baba. Ehe. Ehe. Eri. No kujya mu gimura adapfuye. Bari kuririmba ngo iki? None se umuhanzi witwa Marina uramuzi? Karina se, Karina ntawo nzi. Iyo ufata mikoro. Karina ntawo nzi, dore kubera yuko Yitwa Marina. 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 Ntawe mbasha kumva, sindanamuba kuri televiziyo y'u Rwanda, sindamubona. Ntabwo uramubona. Ninde muhanzi Shadibu se uramuzi? Shadibu numva bamuvuga, ariko nawe sindamubona. Ariko bamwereka pe ku maso ku yandi. Ngaho uvuga ijambo silent disco. Fariza Ferosito. Fariza Ferosito. Silent. Fariyeto. Ah ah, silent. Fariyeto. Silent disco. Fariyoto Dirisito. Dore Shadibu, reka nkwereke Shadibu. Wa wundi icyamamare bukire. Dore Shadibu. Reka Imana irarema. Murebe. Ariko ngo yaremwe n'abantu ku isi, we yaremwe n'abantu kuri ino si. Urumva araremwe nande? Reba. Ashobora kuba baramuremye muri zahabu. Ashobora kuba yararemwe muri zahabu, kuko ntabwo wambwira ngo yaremwe n'umuntu ku isi. Ariko we koko yashakwa n'umuntu wo ku isi hanura. Eka. Urumva yashakwa nawe uwo bamwita Shadibu. Ndabona Shadibu. Iyi nguyu niwe wa wundi wahoze bava ngo bazamuza nawe ngo tuvugane, ngo turamukanye se, ukwita mbonekerwa. Ubu se Reka koko nkwereke ifoto yiwe atari video. Ata Bamwita Shadibu. Uwo aba mu Rwanda. Ta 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 ta, reba ta. Ariko koko oya, uyu mukobwa busa ni Umunyarwanda, aba hano mu Rwanda, yari yahagera se? Yarahageze. Mu Rwanda hano? Aba mu Rwanda i Nyamirambo. Reka. Ariko afite amaribundi, afite amaribundi we, Ikinyarwanda. Ibaza guhaye ikibizu. Eh? Ikibizu. Umunwa wanjye wahita, sinzi ubwo sinawukomba, wajya uhoraho mwihorera gusa. Ni gutya. Wahita ukiga kubera kunyunguta. Ubwo sinumva ari ngawe. Reka reka. Imana irarema pe, afite ikibero. Ako ni nka madamu wawe. Madamu wawe, abo bose se hari ubwo barata madamu wawe? Ararararara. Nta muntu waruta umugore wanjye nashatse, reka reka. Buri muntu afite inyogo ye. Inyodo ye, afite inyodo ye kabisa. Aho ubundi burya nta kijya nk'umugore wishakiye. Igihe cyose wakumva ushobora kuba wakwinyesebura nyine, urinyesebura, atari kwa kundi ngo agiye kuvuga. Uzi yuko batanga n'amafaranga? Nta mukobwa njye naha amafaranga yanjye. Nta n'umugore, reka reka. Ariko menya aba bana bitoboye, ubuse uyu muntu yaba afite ubuzima bungana gutya, barabitubura. Mbwirira abantu rero batubura ibibuno. Abantu batubura ibibuno Reba. nibarebe muri nuza, muri za video, bagabanye, bareke kubitubura. Bajye babareka uko Imana baremye, bajye bari kubiberaho. Kuko urabona rwose ahangaha baratubura amatange, ahangaha bagatubura amatange, amaribundi uko. Oya, nibagabanye rwose, bagerageze, kuko urabona turi mu minsi ya nyuma yo kuvuga ngo turi muri vetiveti bya hatari. Turi muri 2021. Bisubiremo. Veniri vetiri vetero. 2021. Veturu veturu veteyo veturu veturu doviti vetero veturu vetero. Muri vizo vetiveti. Ubwo ni ukuvuga ngo abari nyine, abari mu minsi irimo gutambuka Ese yihuta Eri, nyine, eh? Coronavirus urayizi? Irimo iragenda. Koroyiro yaje bavuga ngo ni koroyiro, ariko Abanyarwanda bakomeje kuyishishoza basanga ni koronera virati. Ni icyorezo cyageze ku isi yose. Corona yagusanze he? Koroyiro, korona virati igenda baga hano ku icundi. Gusa urabona iyo yaje iri hejuru ya ndwara yitwa siniyore. Siniyore urayumva? Cya cyorezo cyitwa sida. Cyo cyaje rero, korona virati icyo cyaje kiri hejuru Na cyane. Ebola? Cyo numva ngo kiba mu mahanga. Ikihe? Borotware nyine, kubera ko ibyo Bayita Ebola. Borotware. Borotware yo yaje nyine kubera ko bagendaga muri borotware nyinshi cyane, bagenda nyine bayandurura gutyo. Ubu ngubu noneho barimo baratanga inkingo zitandukanye. Warikingiye? Ubu ngubu ni ukuvuga ngo nagiye kwikingiza rumwe. Ehe, byari bimeze bite? Ariko rurakujya. Bakigukubita, ehe. Rurakujya iyo umaze kurugutera. Rurakujya ukumva umutsi w'amabyi wese witera, ugahita ufata hano ugakanda ku munsi hejuru y'igitsina. Nicyo nabonye, nicyo kintu nabonye, kuko urwa kabiri rwo menya ruzashegesha. Rurashegesha, narabyumvise, nicyo kintu nabonye. Urushinge rubaba nubwo ni narwo rwandiye. Ngo warwumviye he? Barafashe baraha. Byari bimeze bite ubundi? Nyereka, hagarara hariya neza. Ubundi urabona. Waragiye? Naragiye. Barambwira ati: "Uje kwikingiza?" Ndavuga ati: "Ngewe nje kwikingiza koronera virati." Urukingo rwitwa ngo iki? Urukingo nyine rwari urushinge runini rugaragara koko runini. Nka rwa rundi ruba ruri munsi ya rwa rundi batera kugira ngo bagusuzume siniyore. Noneho baragize barafata, barakambira, bagiye bareba uyu mutsi, kuko uyu mutsi w'ukuboko niwo ushora amaraso, agahura n'inyoro barananga. None ngewe barakanje, bakubise, banumva umutsi w'amabyi uritera kugira ngo ndashingiye ko ndavuga ati: "Reka reka." Fata munsi y'ikiziba cy'inda, fata wa mutsi ndawukanda, reka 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 reka. Uru rushinge ruba nirwo rushinge rwandiye mu buzima. Urayakanda neza? Narafashe Uravuga ati: Ndavuga ati: "Reka fatiremo batabona nanjye," kuko nashakaga no kunara biranga, ndihagararaho. Nabonye bandekuye. Naruhuke muri tuwarete vuba vuba, niko. Nabonye nuko rukinyarwanda. Ko abantu bavugaga ngo akaboko karabyimba, wowe ntabwo wigeze wumva kanga kweguka? Namaze iminsi 2 n'umugore ankoraho, nkamuga ati: "Mbabarira, mbabarira, mbabarira, sishobora kwinyesebura, nta n'ikintu ngomba gukora, mbabarira madamu." Ubwo naryamaga ngaramye meze nka burandani. Ehe, habe no guhindukira. Ubwo urumva noneho rwa kabiri nimba rwararukomye hariya hepfo ruzaza rumeze rute? Ninjya kugira kongera kurugira. Uzajya unanywa inzoga. Uko nzabigenza, nababwira baname na Fenerega, bya binini bisingiriza abantu, babime barunere bate bashingirije mitari bazarungu baza gushyiramo rwakize. Ntabwo nzabasubira. Ntabwo uzasubira. Nzabibasobanurira ukuntu bimeze. Ntabwo nzabisubira. Birababaza, birababaza. Dore wumva ahangaha mu kagomba ko ukumva harimo harokeda. Ariko umuntu witwa Yaka uramuzi? Yakamwana. Yakamwana twakinanaga mu butumwa bugufiya muri divi kwa Divi Furake. Yaka wamubonye ute? Yakubundi nabonye yikundira, ni umuntu we warubona tugitangirana yari atangiye kuserereza ngo mvuye mu cyaro, ngo sinzi ahantu tubareti ba. Nanjye nangira nyine kumubwira ati: Wowe uri mariboro." Bajya nko kuduha n'umukobwa witwa Keza ngo tumurwane, umukobwa ndamu ewa tangira mutsidiye nyine byatari hari umukobwa wa nyira ewa. Ariko wabonye ko Yaka yakoze ubukwe? Yaraswezgura, nanjye ngiye guswezgurana hasi hejuru, ngiye gukora ibishoboka. Nimbura yenda n'abanywera, ariko sinzababura, Nyagasani azabakoreramo. Ubwo uzagenda wambaye iki? Ubundi numvaga ibyiza, nazabona wa munuza wa munuza supaneti ikiri shyashya, itari mande enye, umutemeri umwe. Noneho rero bikaba byaba byiza kuko twahagararanamo njyewe na Firate, ba bandi bagenda bari inyuma, hakagira abasore bafata inyuma y'umugabo, hakagira n'abafirodoganarisiyo bafata ku mugore nyine, hano tukaba dufatanye hamwe turi kumwe. Kwambara amakamba, nimba ari amakamba akagenda ukwe, nanjye tugendana gutya yambaye ibyo, buriya ntabwo byaba ari Ubwo sawa. Uzamuririmbira akaririmbo kameze gute? Sashyiramo cyane ngo ntacunje benshi nigera bobe gusa, humura humura, sinjya dutanduka, sinjya tubangikanya nabo. Iyo ndirimbo niyo mu bukwe, niyo nzashyiramo. Ese ubwa mbere uryamana n'umukobwa, akakubwira ati: "Wanteye inda", byagenze gute? Ubundi njyewe ni ukuvuga ngo mu by'ukuri kubera ko mama wanjye nawe ukuntu yandeze byarambabaje. Ubundi mama wanjye yambwiraga ko umwana nyine aturuka mu mukondo, sibyo? Ambwira ko aturuka mu mukondo. Noneho ngewe umukobwa tuza kwiteratanira, hanyemera ko ugomba nyine kuba nyine nakwinyesebura nyine tubyumvikanaho. Noneho ngewe ukuntu byagenze, ngewe naramubwira ati: "Dore umwana aturuka ahangaha mu mukondo." Arangije arambwira ati: "Oya, windisha umushuta, windisha umushuta, mbabarira, koraho rondora aho ugomba kuronda vuba vuba." Nashidutse ngiye nyihera urushi rwo mu makwi rwiza rwiza rw'urutuburano. Ntanjye ndavuga ati: "Ndajya kubiga mabunyo, ngewe ibi bintu sinabishobora." Arambwira ati rero, ndamubwira ati: "Ngewe umwana aturuka ahangaha munsi hano aha, munsi ahangaha." Ntabwo nari nzi ko umuntu nyine agomba kwinyesura ku gihuza gisina. Reka ntabyo nari nzi pe. Noneho umunsi umwe yaje kunjega, ahita ambwira ati: "Ndatangiye nanagukubita bariyanote." Avuga ati kuva twifungira ni hahandi aranyica. Ninyeswe numva natari muri budu, maze kumva noneho maze kumva satima hose baba we. Wumva ni uburyohe. Yaho numvaga nibera muri mu nyanja y'i Galileya. Numvaga ndi mu nyenda. Ubundi numvaga natanavuga mu buriri. Niyo cyatumye rero mpita mubwira ati: "Reka tunibanire." Yari yaranywaye roho ngo wajye wumva mutagatifu. Ngo utuntu mu mano turi kuvayo. N'inzara wumvaga n'amano arimo gutigita, ukumva n'amatange arimo aratigita, umushatsi ukumva woroshe. Yeba, ubundi Imana yaremye biriya bintu yagize ni ibintu biryoha, nta n'ibintu biryoha nkabyo. Nibyo njye nabonye kuri ino si ibaze, njye nabonye ibintu biryoha cyane rwose. Ese, ugira ngo ku isi Imana ntiyaturebye neza? Ariko ntabwo imvura y'Imana nayo. Buriya nuko ibyo byatewe buriya na Adamu na Eva. Adamu na Eva nibo bakoze ikosa, kuko Adamu na Eva, none se umugore ara Satani None se ko Bibiliya ivuga ko bariye imbuto, urwo rubuto ni uruhe? Uzasome muri hasante, muri Matayo, murongo wa 35. Yesu yari yabwiye Adamu na Eva ngo ntimuzajye ruriya rubuto, ntimuzarukoreho. Umugabo arabyubahiriza. Abagore, buriya abagore ni beza, ariko nabo baraducumuza, nibo baraducumuza ahanini. Adamu rero hinga rero yitemberere, yivire ku icunde. Satani naza asanga umugore dore yagiriye yasi, inzara yamwishe. Se wa mugore we, ko mbona umeze nk'ushonje? Yatwanikiye ku gahinga, twaburaye, ubu turashonje. Murashonje, imbuto ziri hariya murimo mukose mushonje, inzara iva he? Nimwirire, biriya biraribwa. Niyo mpamvu ubona ibifayayote bimwe birandaranda ku rugo, umuntu yiriya nta kibazo. Arangije meva aragifata, aragikatagura, ashyira mu isafuriya, arateka. Adamu rero inga rero aje rero asanga umugabo asange yatetse. Shemada, ibyo bintu wabikuye, ibyo biryo watetse wabikuye? Reka, si ibyo se, si ibyo natetse, ibyo turinde kwicwa n'inzara kandi ibiryo bihari. Imana noneho bamaze kujya, Imana ije kubasura, ije kwicunda irya Adamu na Eva, isanga noneho umugabo n'umugore haba na Mariya Dominaki bambaye ibishira, bamaze bariruka. N'ahandi babonaga umugabo Adamu, ngo Adamu na Eva senda nimba wa n'umuzinda w'ikote, nimba warabutaye senda. Ubwo rero usanga batangira guhuza ibitsina, batajya kororoka. Sawa, zadushoboze. Yes, rero reka mbashimire. Eric, urakoze cyane. Eric hano niho yibera, aha ni mu rugo, uri korora inka yawe, wambwiye ngo ikeneye mituweli. Mituweli, mituweli rwose rwose. Urabona ko yibera ukuntu yibereho nyine, ni nko kwiberaho nayo byahatarana nayo n'agasakaro ntako ifite, kubera ko nta bushobozi ifite. Ariko buriya Imana igiye gukora imirimo kuba twongeye tukabonana. Buriya hari igihe mwareba abanyamakuru, mukareba isi yose igakomeza ikankurikira, ikandeba, noneho mukaba mwakonya mukanzamura, noneho nkareba kuri urugo, dore inzu yabaye imyenge, wafotoye, warebye impande n'impande, ukareba rwose ukuntu umeze. Dore noneho n'umuriro ntawo ufite, ni ukurara mu gihoname, ni ukwirara ahantu hatabona. Yes, reka mbashimire mwese mwakurikiranye ikiganiro cyanjye na Eric. Ni ikiganiro cyo kwisekera gusa. Eric, wakoze, Imana ikomeze ikurinde kandi ikurindire Reka n'umuryango. Tunyuze amasenge dusenga, ariko byose burya bitangwa n'Imana, kandi burya niba ukora uzakorane burya n'imbaraga z'Uhoraho, hariya nawe azajya agenda agukoreramo, ubwo nanjye unkoreramo. Reka senge dusoze. Ariko mba Data wera wo mu ijuru, rero duhagaze imbere yawe. Aba bashyitsi ntabwo nari nzi ko baza hano ku icumbi kusura, ariko Data wo mu ijuru wabakoreyemo, ubakoreramo ubuvugizi. Data, barimo amaze igihe tutabonana nabo, ariko Data wo mu ijuru uravuga ati: "Muhaguruke muve ku macundi yanyu, mujye kureba uriya muntu, kuko arakeneye kuba mwokongera mukamuhindurira ayandi mateka." Yo Yesu we, baje basanga afite umufasha. Ni ukuri bishimye. Data, ishimwe ni iryawe, ubagenda imbere, bakugenda inyuma, kandi Data ubakoreremo, kandi ibyo bakora byose jya ubateramo imbaraga Data, kandi Data ubahindurire. Nanjye ubwo ejo bazaza bakampindurira, bakankorera ubuvugizi, amahanga akambona, bakampamagara, telefone ikongeraho. Dore nta telefone yari ifite, ariko Data wera wo mu ijuru, hari igihe bazaza bavuga ati: "Tuje tukuzanire noneho ya telefone isobanutse, tuje kukubakira ya nzu nziza, tuje kukugura ya mituweli y'inka, tuje kwambika umufasha n'umwana." Haleluya! Mu mbaraga zawe Yesu, ndabasabiye rero nawe bagendane nawe, ubongerere umugisha utagabanuye muri ino si no mu ijuru, kandi Data wera, aho bavuye hasigana nanone naho umugisha, mu izina ryawe Yesu. Urakoze. Sabe kino gihugu ugiha amahoro, dore cyari cyaratewe na coronavirus, none Data wera irimo iragenda uyigabanura, ikurwaho mu izina ryawe Yesu. Dore uduhomanwa twari tugiye kutuzi, twari tugiye dufunga amazuru, ariko dutanye kudukuraho. Haleluya! Papayi mwiza wo mu ijuru, ndagushimye mu izina ryawe Yesu. Sabiye isi yose uyiha amahoro. Sabiye uyu mubyeyi wacu Paul Kagame, aradufasha, adufashije runini, araduhagarariye, umuha amahoro, umurinde, umurindire. umuryango, umurindire abana, umurindire umufasha, umurindire igihugu cye, umurindire abana b'igihugu. Haleluya. Ingabo z'igihugu zirinde, polisi zirinde, abasirikare b'u Rwanda ubarinde, inkeragutabara zirinde. Haleluya. Papaye shimirwa. Haleluya. Data rero wo mu ijuru, none nakwinginga kandi ngusaba nanone, sabira n'uriya muntu reka ati uri mu bihugu byo hanze. Data, umurebe. Data wera wo mu ijuru, yambwiye yuko yanyemereye ko agomba kumpa telefoni, nanjye nkajya nyikorera, nkajya nyirebaho, nkareba ibyo nkora. Data wera wo mu ijuru, umukoreremo, umugirire neza, umuhe imbaraga zishoboka mu isi no mu ijuru. Mwami, nzajye kubona mbone nawe hari icyo ankoreye. Data, hari icyo ashubije mu izina ryawe. Data, umurinde, umurinde nawe, umurindire umuryango, umurindire abana, umurindire umugore, nawe umukomeze, maze nawe azamuke, nawe agira icyo abasha kuba yangezaho mu izina ryawe Yesu. Hari amahanga, Data, ashobora kuba yandeba akagira icyo yamarira. Hari abaturanyi, Data, hari iki gihugu cy'u Rwanda gishobora kuba cyandeba, kikareba ubukene bwanjye, kikareba ukomeze, Data, kikaba bandeba, hakagira uvuga ati: "Oh Yesu, atuye umwana w'umuntu," kagira icyo mukorera mu izina ryawe. Data wera wo mu ijuru, waravuze ngo umuntu nakwinginga ngo nawe uzamuha. Yesu, papayi, ishimwe ni iryawe munsi no mu ijuru. Rero udufashe, utugirire neza. Aba bene data nabo uzabahe umugisha, ubahe urugo, nabo bajye babasha kuvuga, Data, bashima izina ryawe, bavuga ukuri kwa. Haleluya. Shimirwa mukunzi wacu. Rero turagushimye, kuko ubwo si ukugutotesha amagambo menshi hano, nakubwira yose wayamembera. Iki gihugu ugihe umugisha, amahanga uyahe umugisha, abatuyemo bongere bahindukire, bongere barebe, bongere bakorakore, bongere babone bone bamamagara bavuga ati: "Twari tugukumbuye, turagushaka kugira ngo tugire icyo tugukorera." Haleluya. Shimirwe Mwami we. Amina. Amen, data. Mwakoze kubana Shimwe natwe, Papa. Imana ibahe umugisha. Izina Amazina yanjye ryera, nitwa amen. Emi. I love you so much. Bye, good night.